Urubyiruko rwasabwe gukomera ku ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda mu kurushaho kubumbatira amahoro arambye. Kuri wa gatandatu u Rwanda rwifatanije n'isi mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'amahoro wizihizwa buri tariki 21 Nzeri. Ibindi kuri inkuru na Dosi Jean Gisele. Umunsi mpuzamahanga wahariwe amahoro waranzwe n'ibiganiro bigaruka ku muco nyarwanda, indangagaciro na kirazira mu kubungabunga amahoro. Urubyiruko rwitabiriye ibi biganiro ruvuga ko rufite umukoro wo gusigasira amahoro, runyomoza abahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nize ukuntu nakoresha imbuga nkoranyambaga nanga ibitekerezo byubaka amahoro muri sosiyete nyarwanda. Ku mbuga nkoranyambaga ari ukuntu umuntu atanga igitekerezo gipfobye agoreka amateka y'igihugu cyacu, none ugasanga bamwe mu rubyiruko benshi twagishyigikiye, none igitekerezo cyubaka kigashyigikirwa n'abantu bake. Urenge nubwo buryo kinahisemo bwo kuzajya kishyigikira igitekerezo cyubaka, ahubwo tumaze kumva neza ko tugomba kujya tugenda tukabaza ukuri ibijyanye n'amateka by'abayi bacu batubwira, tukagenda tukababwira ati tukabaza abaza mu nzego z'ubuyobozi tukabaza ati se ibingibi batubwiye niko kuri, ipfobya ihakana ibyo ngibyo ntago byakaguye kurangwa mu rubyiruko iwacu. Nize ko igihe cyose habaye ikibazo ngomba gukumira, harimo uburyo bwo gutanga amakuru yaboneka amacakubiri, habari mu kwitandukanya nabyo. Nubwo muri rusange u Rwanda rufite amahoro n'umutekano, ariko hagaragajwe ko hari bimwe mu bikibangamiye umuco w'amahoro bikwiye gushakirwa umuti. Amakimbirane mu miryango ni kimwe mu bibangamiye amahoro uyu munsi, kandi usesenguye neza usanga ayo makimbirane kenshi na kenshi abaho kuko twashyize ku ruhande indangagaciro z'umuco nyarwanda, tukimakaza ubusinzi, ubuharike no gucana inyuma cyangwa se kwikubira ubushobozi mu gufata ibyemezo. Twasanze kandi ikindi kibangamiye amahoro hari uko hari abantu bahamijwe icyaha cya Jenoside bakabararangije ibihano byabo, ariko bakaba batarigeze bakemera icyo cyaha, ndetse na n'ubu bakaba bataragisabira imbabazi abo bantu bakaba bari muri community. Ikindi ni uko hari abantu uyu munsi kugeza uyu munsi imyaka 30 bagize uruhare muri Jenoside cyangwa se barebereye Jenoside, bakaba bazi aho imibiri y'abazi Jenoside yashyizwe, ariko bakaba badatanga amakuru kugira ngo iyo mibiri ishyingurwe mu cyubahiro. Urubyiruko hari imbuga nkoranyambaga zikwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'ibihuha. Ikinababaje, izo mbuga nkoranyambaga zigakoreshwa mu gusebanya. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yibukije urubyiruko kubakira ku mateka y'u Rwanda no gusigasira indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda kuko ari byo soko y'amahoro arambye. Izo ndangagaciro rero z'ubumwe, bufatanye, ubusabane, amahoro ni ngombwa yuko muzimenya, mukazizirikana ndetse kimwe n'izindi. Ikindi ni ngombwa kugaruka no ku mateka. U Rwanda rwubakiye ku budasa bwarwo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yarabitwibukije ku cyumweru gishize, akamaro k'ubudasa bw'u Rwanda, akamaro ko kubakira ku mateka, akamaro ko kubakira umuco wacu. Ni ngombwa rero ko ayo mateka tuyazirikana ntihakagire uyibagirwa, kugira ngo tuyahereho twubaka amahoro, gukomeza kuyashimangira. Ubikora neza nuko avana isomo muri ayo mateka. Ayo mateka uyirengagije ntabwo wakumva akamaro k'amahoro, kandi twebwe niwo mwihariko wacu. U Rwanda rwizihije umunsi ku nsanganyamatsiko igira iti uruhare rw'indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda mu kwimakaza amahoro. Dosi Jeanne Gisele, Kigali. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene avuga ko nubwo u Rwanda rukora ibishoboka mu kubungabunga amahoro rugihangayikishijwe n'abasize bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bari umutwe wa FDLR uri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, bityo ko ibyemezo byo gusenya uyu mutwe byashyirwa mu bikorwa. Igihugu na kimwe gishobora kugira amahoro igihe akarere giherereyemo, igihe umugabane wose wa Afurika udafite amahoro. U Rwanda na rukora ibishoboka kugira ngo mu karere kacu kabonekemo amahoro arambye, amahoro y'igihe cyose. Ariko biranagaragara yuko tugifite abasize bakoze Jenoside mu Rwanda batarava kwizima, bahungira mu
mu gihugu cya Congo bishyira mu mutwe ukomeje iyo ngengabitekerezo umutwe wa FDL. Icyo ni ikibazo kihangayikishije igihugu cyacu, ni ikibazo ariko kinagomba guhangayikisha isi, kuko iyo abantu bakoze genocide ntabwo baba bagikwiye guhabwa urubuga, baba bagikwiye gushyigikirwa, ahubwo bakwiye guhanwa, guhagarikwa kugira ngo iyo ngengabitekerezo iruhurire. U Rwanda rero binyujije muri diplomasi n'ubundi buryo bwose dukora ibishoboka kugira ngo twerekane icyo kibazo, kandi dusabe ko ibihugu byose n'imiryango mpuzamahanga binubahiriza ibyemezo byafashwe, kuko umuryango w'abibumbye, umuryango umwe bw'Afrika, umuryango umwe bw'Uburayi, ibihugu by'Uburayi bafashe ibyemezo byamagana FDL, binasaba ko ihagarikwa, ireka gufashwa. Turasaba rero ko ibyo byemezo bishyirwa mu bikorwa, FDL ikazimangatana burundu.